Yes, mwaramutse bari mwaramutse ndetse n'abandi mwiriwe. Reka dukomeze twifuriza ibihe byiza. Umwami Yesu akomeza abane namwe mwese, abatuye impande zose zitandukanye turabasuhuje. Mukomeze mugire umunsi mwiza ndetse n'ibihe byiza byo kwizihiza Noheli, umunsi mukuru wo kuvuka kwa Yesu Kristo. Hanyuma twakiriye inkumbi muri kino gitondo, abakunzi ba Kanyana TV ndetse n'abandi babasha kudukurikira. Twihanganishije umuvandimwe, umuririmbyi dukunda, umuririmbyi ukundwa na benshi, Aline, wabuze umubyeyi wiwe, wabuze papa wiwe. Aline azwi n'abantu benshi, akunzwe n'abantu benshi. Tumuhaye mpore ndetse namwe dufatikanya twese kumuha mpore. Umuvandimwe Aline yabitanga, yihangane kubura umubyeyi wiwe. Amakuru ahari ni uko umubyeyi wiwe yari agize igihe kirekire arwaye, yarwariye mu bitaro nako mu mago, yari mu rugo, yari agize igihe kingana n'umwaka arwariye mu rugo, aba hasi, mbese ari umurwayi urwaye cyane. Numva ko atari arwaye igihe kigufi, cyari kirekire, igihe kingana n'umwaka umuntu ari hasi ni igihe kirekire, kitari gito cyane. Ararwara, yabanaga na Aline aramurwaza, muzamurika. Niyo mpamvu mbabwira ngo umuntu agomba gushimwa gihari. Buriya kwihanganira umuntu uri hasi nubwo yari umubyeyi wawe. Dufite abantu benshi batazabihanganira, bazababata cyangwa se bazababareka, ariko kwihanganira umuntu igihe kingana n'umwaka akarwara agakira, cyangwa se akarwara agapfa igihe kingana n'umwaka, aba ari munini. Umuntu we barabikoze rwose, kwihangana bene umurwayi, kandi indwara ziratandukanye. Urumva ko iyo uriya musaza yari indwara yari itari nziza cyane kandi yari imugiranye igihe. Hano aramwihanganira, baragumana, cyangwa se aramurwaza. Uzi ukuri yakumva ko yakoze umurimo udasanzwe. Papa we muri kino gitondo akaba yarangije hariya Kayore, niho yari atuye. Abamwegereye nibatabare, ndetse n'abari kure batanga impore mu buryo n'ubundi. So Aline tumuhaye mpore, akomeze yihangane, ndetse n'umuryango wa bugufi, ndetse n'inshuti n'abavandimwe, bose bihangane bakomere. Umusaza yaruhutse, urumva ko yari arushe kandi yari afite ububabare mu mubiri budasanzwe, ariko yaruhutse. Abantu bakomere cyane, bihangane, ndetse cyane umuryango wa bugufi ukomeze wihangane. Iyo niyo nkuru irukiyeho muri kino gitondo y'umuvandimwe Aline kubura umubyeyi wiwe. Murakoze kandi mukomeze kwihangana.